irihishurirwa Imana yarambwiye ngo hari ibintu nguhamagariye. Ubundi umuhamagaro wanje ni ukubinumwa. Hari ibintu Imana idashima muri ADEPR runaka bigiye birimo, kandi uyu munsi bihabwa umwanya cyane kurenza uko Kristo ari ufata umwanya mu mitima y'abantu. Igihe kirekire hari ibintu byinshi nzasenya bizabimaze imyaka myinshi byubatswe, nako abantu babizi ko ariko bimeze, ariko Imana atari kibishaka, kubera yuko ari nge Imana yashiraho kubikora. Niba hari ikintu ADEPR buze ni pipiniere. Icyo bavuze pipiniere, hari pipiniere y'amasengesho na pipiniere y'abavuga butumwa. ADEPR barasenga ariko nta organisation bifite, basenga mu kajagari. Umwe uramubona mu buvumo, undi umubone ku musozi w'ahandi. Nta dini, nta torero, nta church ifite iyerekwa rikomeye nk'iryo Gitwaza afite. Twongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Ni by'igiciro gikomeye cyane kubugarutse kubana natwe ku ISEZERANO TV. Ubaye uri mushyashya wibuke gusiga ukoze subscribe kugira ngo utaha inyigisho nk'izi ntizikaye zigucika cyangwa se ibiganiro byacu. Kuri kamera nko mubibona turi kumwe n'umuvandimwe Shaffy. Shaffy, amakuru yaguma mu rugo? Amakuru ni meza, turashima Imana. Yaraturinze kandi yadutungiye muri no guma mu rugo. Ntacyo tuyishinja kandi dukomeje gusenga Imana no gusoma ijambo ry'Imana. Yego. Ubushize twagaraniye ku nyigisho z'abanyabuntu, ntago bigeze baguhamagara ngo bagutera amabuye. Oya, ntago bigeze bahamagara ngo bantera amabuye, kubera yuko buri umuntu aterwa amabuye ari uko yaharabitse abantu cyangwa se yabasebeje. Ikindi nta n'umuntu wigeze amamagara ngo amvuguruze ibyo navuze. Ikigisho cyarumvikanye kandi ntago ari nge wakivuze, ni umwuka w'Imana wasobanuraga ibyanditswe cyangwa se ijambo ry'Imana muri Bibiliya. Sinjye bari kugomba gutera amabuye, ahubwo bagomba gutera Bibiliya uwayanditse, cyangwa bagatera Bibiliya amabuye kuko niyo yavugaga, ntago ari nge wavugaga. Ntekereza ko navuze ukuri, ariyo mpamvu byatanze n'umusaruro mwiza kandi Imana ihabwa icyubahiro. Wari urimo kutubwira ko n'abavandimwe b'Abayisilamu nabo bakomeje kuguhamagara bashaka gukizwa kubera bya bigano twagiye dukora ku dini ya Isilamu ugaragaza ukuri kwaho. Bo baracyaguhamagara cyangwa babaye bacogoye? Abasilamu ntago bakimamagara cyane, byagiye bigabanuka. Ayabona kugabanuka kwabyo n'ubundi habaho kumva ibyavuzwe, nyuma yaho hagakurikiraho kubitekereza, bakakora na research bakareba ko ibyo navuze bihura na Qur'an cyangwa se Bibiliya. Nyuma yo gukora research nibwo wenda bafata umwanzuro akavuga ati mfashe umwanzuro wo gukurikira Yesu, mfashe umwanzuro wo gukizwa, nkahindukira Imana y'abarokore, nkatera umugongo Allah subhanahu wa ta'ala, kuko mbonye ko Yesu ari we nzira n'ukuri ndetse n'ubugingo buhoraho. Ubwo rero barimo barafata igihe cyo kubitekerezaho. Nyekiza ko ibyo navuze, Umusilamu ntago ari umuntu ubwiriza ngo ahita ava mu byo arimo. Iyo umuntu yigishijwe ikinyoma imyaka myinshi cyane kuva avutse ajya kwiga Qur'an cyangwa akigishwa ikinyoma runaka imyaka myinshi, ntago we waza umunsi umwe ngo uhite ukimukuramo, ahubwo nawe ku mbaraga z'Imana umwuka urashobora kumwemeza agahita ahindukira. Ariko biba bigoranye kugira ngo agende ahindukira, bisaba ngo abafite ibimenyetso bifatika ku buryo avuga ati iki kintu ngiyemo koko nicyo cy'ukuri kurenza icyo narindimo. Ntago rero wahita batwara gutyo bose ngo bahita bavuga ngo twese turaje, ahubwo hari bamwe babitekerezaho, hari n'abandi babona ko ntacyo gutekerezwaho gihe, ariko kubera yuko ibyo bumvisha ari ukuri mwuka bari abemeje akanya. Hari n'abandi bavuga bati sinava kuri bino namenye ndabigumaho nibyo navukiyeho, abantu bambona ngo iki. Ariko izo byiciro byose tugenda duhura nabyo, ariko Imana ishobora byose bifite abigenda ihamagara nabishaka kubwira, kuko ubishaka ntago ijya imubura. Yego. Ubushize tuganira batubwira ko hari ibintu ushaka kuzasobanura ku idini y'Abadiventiste cyangwa se ku munsi w'isabato. Reka nayo kuvuga ku munsi w'isabato, bavuze ko ushaka kuzagusobanuraho. Ubwo urumva byatangiye usobanura kuri Isilamu ndetse n'intumwa y'Imana Muhammad, Imana imuha amahoro n'imigisha. Nyuma uza kuvuga ku banyabuntu. Ese abantu ntibazageraho bakagira ngo wenda ubayeho kugira ngo wibasire abandi, cyangwa se ubayeho kugira ngo ugonganishe amadini? Okay, icyo kintu abantu bagitekereza, kuko hari n'abambwiraga ati se kukivuga butumwa urimo urakora ugenda ukomanta ku madini, aho ntushaka kuyagonganisha, aho ngaho ntushaka kuyagonganisha.
sinshaka kuyagonganisha, sinayo intego yanjye. Intego yanjye ni ukwereka abantu cyangwa se no gushishikariza abantu kutaba abanyadini ahubwo bakaba abakristo. Hari muri commentaire hari umuntu wanyandikiye arambwira ngo ese ko numva amadini yose uri kuyasenya ubundi wowe idini ryawe ni irihe? Ariko ngewe sinaza ahangaha nje kuvuga ngo ndavuga idini cyane kurenza uko navuga Yesu. Nka babandi umuntu aza akavata umwanya ari kwigisha yangiza akavuga uti uzazi wacu uzakata ahangaha dusengera ahangaha iminota 30 igashira isaha igashira aravuga ati tugira ibihe bimeze gutya avuga idini ugasanga Yesu ntihabonetse umwanya wo kumuvuga. Impamvu rero ivuga butumwa ryanjye fondation nyitangire ku madini nuko no mu guhagarwa kwanjye nyizwa. Nababwiye mu buhamya nagiye ntanga ukuntu nabanje kujya muri Katolike nshakisha ukuri ndakubura, njya mu badivantiste nshakisha ukuri ndakubura, njya mu madini atandukanye no mu macaca atandukanye, hamwe nkasanga barakoresha n'imyuka y'abarangi, naho mbona ko atari umwuka wera. Imana imwe nagenda inyobora kugira ngo ntagwa aho hantu ngenda njya mu madini atandukanye, njya muri ADEPR, niho nakirijwe, naho nabatirijwe. Aho wasanze hari ukuri se? Naho buriya nuko ntarahagera. Ntago ndahagera. Nabanje kugira aho mera, ADEPR ntago ndayigeraho. Nayo ngomba kuzayigeraho. Kubera iki ngomba kuzayigeraho? Hari ibintu Imana idashima muri ADEPR. Runaka bigiye birimo. Kandi n'uyu munsi bihabwa umwanya cyane kurenza uko Kristo ari ufata umwanya mu mitima y'abantu. Suka ADEPR ntarayigeraho, nta dini ntazageraho kandi singamije kwangisha cyangwa kugonganisha amadini. Uyu munsi rero impamvu naje kuvuga ku isabato kuko ubushize niko nari nabwiye abantu ko nzayivugaho. Imana nitwemerera tugize amahirwe, Imana iratwemerera, byari no gushoka ko Imana imibindi ikavuga ati wivuga ku isabato vuga ibindi. Noneho isabato impamvu ndi buyivugeho, hari umunsi natangaga ubuhamya navuze ukuntu hari ubwo bambwiye abadivantiste bakambwira ati amadini yose azarimbuka cyangwa se abantu batemera isabato bazarimbuka kubera yuko barakizwa bigakunda ndetse bikagenda neza bakanera n'imbuto, ariko kubera kutubahiriza umunsi w'isabato bizatuma abantu benshi bitwa ko abakristo bazarimbuka kubera ko batibahiriza umunsi w'isabato. Hari abambajije bati se ko wabwiye ibyo ngibyo we wakoze iki kutagiye mu badivantiste ko wumvishizo ibyo ngibyo? Ndangije uyu munsi nifuje kugira ngo nkura abantu mu rujijo dusobanure cyangwa se abantu benshi bagenda basobanukirwa ese kubera iki isabato hari amadini amwe ayubahiriza ayandi ntayubahirize. Wenda Shaffy tutarinjiramo ngarutse kuri iki kibazo nari nkubaje wenda abantu batazagira ngo urimo uragonganisha amadini. Utubwiye ko naho usengera naho hari ibyo uzahavuga Imana itahashima. Umuntu ashobora guhita agira amatsiko akibaza se noneho nibe abantu bose warasanze nta kuri kuhaba, ubwo idini ry'ukuri yaba ari iyihe? Umuntu ashobora guhita abyibaza. Yego. Cyangwa se wasanze ukuri kuri he? Okay. Urakoze kumbaza iki kibazo, ni cyiza kandi ntekereza ko ari umwuka wera kiguhesheje kugira ngo kimbaze. Si ukuvuga ko mbambwira ADEPR cyangwa se n'andi madini n'andi matorero ngo bave mu madini barimo. Cyakoze igihe umwuka wera kwemeje yuko ugomba kuva mu idini yawe ukajya mu yindi, umwuka wera kweretse ujye ubikora wumvira umwuka kuko abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. ADEPR naho si ukuvuga ko mba nyigaye cyangwa se mba navuga ati ngomba kwivamo kuko ibi ngibi bitagenda, ahubwo ni ukugira ngo nereke abantu ko bagomba kuva mu migenzo n'amategeko bya ADEPR ngo babihe umwanya cyane, ahubwo ikibanza cy'umutima wabo gifatwe na Kristo. Kuko igihe cyose ukibona muri bwabo batabwa ya mategeko. ADEPR ifite amategeko menshi cyane, ifite ibitabo byinshi bashyize hariya by'amategeko ya ADEPR. Harimo ibyo kwambara amajipo magufi maremare, kudasiga verine, kutisukisha, kutadefiriza, ibyo byose bakagenda babigira ibyaha. Harimo ibintu bigiye bitandukanye, agakiza bamwe bagafata agakiza nko mu myambaro umuntu wambaye gutya niba ukijijwe, bamwe bagafata agakiza ibintu bigiye bitandukanye. Ari abakristo benshi bagifata agakiza nk'icyo kintu badasobanukiwe agakiza n'iki. Ni gute nakizwa ndi muri ADEPR nkaba umukristo nkaba umwana w'Imana kuko nabo mu ADEPR? Ni wumva umuntu ngo ni umu ADEPR original, ni umu ADEPR original ngo wundi wagatambara. Akenshi umuntu uzabuvuze iyo mvugo azaba ashaka kwereka ko uwo muntu ari wa muntu wubahiriza amategeko ya ADEPR cyane,
kandi igihe cyose wubahiriza ibyo ADEPR gusaba ni byiza nabyo, ariko biratuvuga ngo ibyo mubikore, ariko Yesu yigeze yavuga ngo nimutagira kwizera kurengeje uko abafarisayo, nimudakizwa kurenza uko abafarisayo bakijijwe, ntago ndababwira yuko mutazabona ubwami bw'Imana. Nshaka rero kuzabwira abantu batandukanye mu madini yuko amadini barimo na adresse. Iyo ugiye muri restaurant bakakugaburira ibiryo bibi, urahindura ukajya mu yindi restaurant. Si ngombwa ko iryo dini uritsembararaho. Ari nabwo mbwira abantu uyu munsi, niwumva ukuri ntiwinangire umutima wawe, kandi ntutsembarare ku kinyoma cyawe, ntutsembarare ku dini yawe, kandi wamaze kumenya ukuri, wamaze kumenya uko baturuka kuvana muri ubwo bubata bw'amadini cyangwa se bw'amategeko. Wenda Shaffy, aho ngaho uravuga ngo umuntu niyumva ukuri cyangwa se kumva nyine hari ibyo atsinzwe ntiyinangire umutima gushatse avuga ko yava aho hari akajya ahandi. Kutubwiye ko nawe ubwawe aho uri naho hari ibyo Imana ihanenga, ndetse bimwe wari unabikomojeho. Icyo gihe uwo muntu azajya muri iyo torero, azajya muri iyo dini. Ese agumye ahari ho ntago ashobora kuhakirizwa, ahubwo wenda akagira ibyo ahindura we ku giti cye? Yego, ndabisobanura gutya. Umuririmbyi yararimbye ngo uw'120 buri muntu mu itorero abo wejejwe muri ryo. Iyo umuririmbyi avuga ngo niba umuririmbyi avuga ngo buri muntu mu itorero abo wejejwe muri ryo, mu gihe itorero urimo usobanukiwe Kristo ukamumenya. Yesu yaravuze ngo nimumenye ukuri niko kuzaba batura. Igihe cyose umenye ukuri kwita ko kubatura kukubwira icyo gukora. Hari abantu bamenye ukuri, umwuka wera akababwira yuko bagomba kuguma muri ayo madini bakayakirizwamo. Ari nayo mpamvu utagomba gucira umuntu ari wese urubanza, yaba uri muri Katolike, yaba uri no mu Badive, yaba uri no muri ADEPR, yaba uri no muri Zion cyangwa se n'andi macaci atandukanye, atagomba gucira umuntu wese urubanza. Ariko ahangaha hari icyitonderwa. Hari igihe idini urimo riba rikora ibihabanye cyane rwose nuko kuri wumvishije, bikaba ngombwa ko umwuka wera gutegeka kuva muri iryo dini ukajya muri indi dini ryubahiriza kwa kuri. Ukuri Imana ibishaka kubahirizwa n'ukuri. Uko Yesu avugwa, uko ukumvishije, amadini aba yemera arahari cyane. Ubundi itorero ry'umwuka akenshi ni naryo itorero rizaba ryuzemo umugeni wa Kristo cyane kuruta amatorero amwe namwe atemera Kristo. Igihe rero muri rya torero ritemera Kristo, ritemera umwuka wera, ritsembarara ku mategeko yandi nakubwiye runaka kurenza uko batsembarara kuri Kristo, icyo gihe ntago umwuka yakubwira ngo guma aho ngaho, kereka hari izindi nyungu Imana ifite mu kuba waguma aho ngaho, wenda igamije kugira ngo ubwirize abantu barimo aho ngaho. Urugero, ushobora no kuba uri muri Islam ukijijwe, uzi Kristo unamwemera, uranabatijwe umwuka wera ukaba ukiri mu Bayisilamu. Imana ikakugumishamo igamije kugira ngo ujye ugenda ubabwiriza gake gake bucece. Nyuma yaho ukazabahindura, ukazavamo igihe runaka kigeze, cyangwa wenda wanataha Imana ivuze ukazajya no mu ijuru, kuko Imana igira inzira nyinshi zo kuba yabwizamo ubutumwa kugira ngo umugeni wayo arusheho kugenda amenya ukuri. Mu gihe rero ndabwira abantu badukurikira, mu gihe wumvisha ukuri, umwuka wera kuko niwe ugomba kutuyobora, akumvishe ko ugomba kuguma muri iryo torero urimo, ariko nubwo warigumamo ukurikiza icyo ukuri kukubwira. Ariko mu gihe umwuka wera guhase kurivamo wumva umutima wawe, cyangwa umwuka wera ariko guhata kuva muri iryo dini urimo ukagana aho idindi dini ryemera kwa kuri, bikore kuko tugomba kuyoborwa n'umwuka wera. Nago nababwira abantu bose ngo muze muri ADEPR, ahubwo hari amatorero y'umwuka dufite. Itorero ry'umwuka rya Pentecote ni itorero ryemera Imana Data, rikemera Yesu, rikemera n'umwuka wera, kandi rikemera na Bibiliya yera nk'igitabo cyera kiyobora abizera bose. Kandi ni itorero hari n'igihe itorero ari rya Pentecote ryitirira umwuka wera, nyamara ari itorero ry'abarangi, cyangwa ari itorero gikorana n'imbaraga za Satani. Ukajya muzi ko ngugiye gusenga Yesu, kandi ari ifite indi myuka bakoresha. Icyo gihe iyo ufite umwuka wera arakuyobora, akakubwira ko aho ngaho atari aho gusengerwa, ahubwo aho gusengerwa ari ahandi. Rero nicyo ngicyo nagusubizaho yuko mu gihe umwuka wera guhase kuguma muri iryo dini urimo wahaguma, ariko mu gihe akubwiye ko ugomba kuva aho ngaho ukajyaho ukuri kugusaba kuba waguma, urahajya bitewe n'umuhamagaro Imana gushakamo, bitewe n'ikintu Imana yifuza gukora kuri wowe. Ese ibingibi irihishurirwa rikuye he ubundi ryo kuvuga ko ugomba kugenda werekana ukuri, werekana ikinyoma? Irihishurirwa buri muntu agira umuhamagaro we. Imana yarambwiye ngo hari ibintu nguhamagariye, ubundi umuhamagaro wanjye ni ukubinumwa,
cyangwa se apotre wenda niko bakunda kubivuga, ariko ushobora kuvuga ati se kuki utavuga kuri apotre Shaffy? Ntago kuba intumwa cyangwa kuba pasiteri, ntago umuntu aba pasiteri kuko bamwimitse icyo gihe, ahubwo umuntu avuka Imana ari mugeneye. Imana yabwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema, mushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Ikindi kuba mvuze ngo umuhamagaro wanjye nuwo kuba intumwa, nuko impano cyangwa se umuhamagaro uwo ari wo wese urarerwa. Iyo utarezwe ni hahandi uba wabyigize Imana itabikugize. Ukuza umwana rerwa akiri muto ari gukambakamba akagenda azamuka, ni nako n'umuhamagaro urerwa. Ni nako umushumba akwiriye kurerwa, akagira se wo mu mwuka, papa we mu mwuka, akamurera uko agomba kwitwara n'uko azakora umuhamagaro Imana izamugishyiramo. Njye umuhamagaro wanjye nuwo kuba intumwa. Umuhamagaro wanjye umeze nk'uko uwa Paulo umeze nk'uko Yosuwa umeze, wasimbuye Mose. Imana rero mission ya mbere yampaye niyo gusenya. Yarambwiye ngo hari abantu bamwe njya mpereza impano yo gusenya ikinyoma. Iyo bavuze gusenya no gusenya ibihome by'abadayimoni cyangwa se ikinyoma. Hari abo rero Imana iha gusenya gusa, hari nabo iha kubaka gusa, noneho hari nabo iha gusenya igaha no kubaka. Gusenya ikinyoma ibyo basenya bakubaka n'ukuri, bagashyiraho ko ibintu bigomba kugenda. Nyuma y'ibyo ngibyo yo gusenya no kubaka ukuri, iyo ibyo ngibyo Imana yarabima yampaye gusenya ikinyoma kigiye kiri mu madini, cyangwa se ikinyoma cyagiye cyubakwa n'abanyedini runaka igihe kirekire. Hari ibintu byinshi nzasenya bizaba bimaze imyaka myinshi byubatswe, nako abantu babizi ko ariko bimeze, ariko Imana atari ko ibishaka, kubera yuko ari njye Imana yashyiraho kubikora. Ikindi menyesha abantu nuko iyo Imana itagushyiraho gukora ibyo bintu, nta kintu bikora, nta n'ikintu bimara. Ariko ndagira ngo mbwire, iyo mvuze ijambo gutyo ndi gusenya ikintu, buriya mba nyisenye, ntago mba nkinye, kandi mu mwuka mba nyikubise hasi, mba nyisenye, nubwo abantu babona byoroshye, mu mwuka kiba cyasenyutse kuko mba narabisigiwe. Icyo kintu mba nsenye Imana n'ikiba yankiriho gukora. Uwo muhamagaro na Yeremiya yarafite wo gusenya ibintu runaka, kubika no kugira, ibyo byose yari abifite. None ibyo byo gusenya rero sirivuga butumwa mfite, nindangiza n'amadini gusenya ikinyoma kigiye kirimo ngaragaza n'ukuntu ibintu bigomba kumera, nkubaka ukuri, nzakurikizaho no kugenda nsobanura Yesu neza, mwinjiremo, nigisha ikintu bita umusaraba, nigisha umusaraba, nigisha Yesu wabambwe, nigisha urupfu rwa Yesu n'izuka rye, n'imbaraga ziri mu kuzuka, n'imbaraga ziri mu rupfu rwa Yesu. Ibyo byose nzabivuga, ariko nanze kubiheraho. Nashatse guhera ku kinyoma, nyisenye, nubake ukuri, uko ibintu bigomba kugenda. Nyuma yaho nzigisha Yesu wari we gusa. Yesu we ntago nzamuvaho, nzagumya nigishe Yesu kugeza mfuye, kereka nagira ibindi bintu Yesu amamagara bindi. Umuntu uvuga ngo mu minsi iri imbere twitegure ko uzimikwa birofisha ukaba apotre Shaffy. Mu minsi iri imbere nzaba apotre, sabwo woroshye. Mu minsi iri imbere nzaba apotre, gusa ntago nzahera guhita mba apotre ako kanya. Ndimo ndarerwa, hari igihe kizagera runaka Imana nibona ko ngeze igihe cyo kuba ubundi biba apotre utari waba umushumba, ntago ari byiza. Urabanza kuba pasiteri, nyuma nzagira mba pasiteri, banze n'imikwe mba pasiteri, nyuma yaho ngiye n'urusengero, ngende nzamuka mbe bishop, ngira amatorero atandukanye. Ubundi nyuma ya corona nibwo umurimo uzatangira. Imana yambwiye ko nyuma ya corona nibwo ibintu byinshi bizakoreka. Nzakoresha ibiterane byinshi ahantu hatandukanye no mu mastade. Darifite byoroshye sahurwa. Mfite isezerano ryo gukoresha ibiterane mu gihugu cyose no hanze yacyo. Imana yarambwiye ngo nzakoresha umurimo muri kino gihugu. Uzakora umurimo igihe gito, ubundi umurimo wanjye uzabera hanze, uzabera i Burayi, uzabera Amerika, naho n'umurimo uzabera. Noneho nzabanza nshinga amatorero muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda, mvuga ubutumwa, n'umuturage wo mu cyaro azambona, mvuga Yesu, nkoresha ibiterane mu mastade, mu bibuga bigiye bitandukanye, ku buryo nzagira aho nzangera nkuko uzibona Paulo yakoraga, agashinga itorero, nzagenda nyashinga. Apana kwitwa apotre ngo ukomeze ube ku mudugudu, umuntu ugasanga afite urusengero rumwe ngo na apotre, kandi niba uri intumwa uba ufite insengero zigiye zitandukanye wagiye ushinga urusengero, ugashinga itorero ahantu ugeze, ukimuka ugahita ujya ahandi, ukajya mu kandi gace, mu wundi murenge, mu kandi karere, ukimuka, ukongera ukajya no mu kindi gihugu nawe ukababwiriza, ukimuka, ukagenda wimuka. We naguguma hamwe, umurimo wawe ni ukugenda ushinga amatorero. Nzabanza mba umushumba, mbyimikirwe, nindangiza ngende mvuga ubutumwa ndi umushumba, ngima nzagere mba bishop, gutyo kugeza igihe nzagera aho nkaba apotre. Shaffy, ninde mu apotre uvuga uti uyu mufataho nk'icyitegererezo? Okay, urakoze. Ubundi mu Rwanda
umwapotere numva mfite icyitegererezo w'umuhanga Gitwaza na apotere Gitwaza. Iyo tuvuze Gitwaza abantu benshi bamufata, hari ibintu byinshi byamuvuzweho bakavuga ngo Gitwaza ngakorana ngakorana n'imyuka mibi ngo isanduku ngiki ngo agikuzimu ngiki ngeriminati. Ubundi iyo umuntu abaye umusitari cyangwa iyo umuntu abaye icyamamare cyangwa iyo umuntu ari kuzamuka ari kugera ku rwego rwo hejuru ruhambaye, ibimurwanya nabyo biza bimurwanya biri ku rwego agize gute ariho. Ndagira ngo menyeshe amadini n'amatorero ari muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda, nta dini shizemo na ADEPR, nta dini, nta torero, nta caci ifite iyerekwa rikomeye nk'iryo Gitwaza afite. Kubera iki? Gitwaza buriya Gitwaza n'umurozi uri muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda cyangwa umupfumu wagerageza kumurwanya ntabwo yamushobora. Ukuntu abantu babona Gitwaza, ukora bamubona biroroshye kurenza uko Imana imubona. Gitwaza iyerekwa afite cyangwa se imbaraga afite z'Imana zimukoreramo. Icyambere kugira ngo umurwa uzajya hara muri Zion Temple mu Gatenga, Bibiliya ivuga iki? Umuriro wa Pentecote uhore waka, ntukazime, ntukageraho uzima. Niba hari itorero muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda gihora gicanye igicaniro ku manywa na nijoro, ni itorero ryo muri Zion Temple. Simvugira Gitwaza sindi muri Zion Temple. Ku manywa nijoro Gitwaza afite abanyamasengesho birirwa basenga ku manywa na nijoro kandi bahoraho, badasinzira, bataruhuka, basimburanwa, ku manywa barasenga, nijoro barasenga. Gitwaza ubundi amavuta agenderamo ntago ari ayo yisengera, afite abantu basenga amavuta akazamuka akamuzaho gutya. Urumva ni umuntu w'umuhanga, yatangiye ivugabutumwa, umuhamagaro wo gukora ivugabutumwa ku isi yose, ategura fondasiyo yigira amasengesho. Ikindi mu bintu ahantu nta gihugu ku isi adafite amatorero menshi, afite amatorero kereka ibihugu bicyangwa mu Bushinwa na he hose, nawe azagera ayashinge n'andi agiye atandukanye. Ikindi afite icyo bita pipinieri. Niba hari ikintu ADEPR gusa ni pipinieri. Icyo bavuze pipinieri, hari pipinieri y'amasengesho na pipinieri y'abavuga butumwa. Gitwaza afite ishuri, afite nyine fondasiyo y'abanyamasengesho biri gusenga ku manywa na nijoro. Uvuze gutya aba ADEPR ntago bavuga ko batagisenga, uvuze ko batagisenga. ADEPR barasenga ariko nta organisation bifite, basenga mu kajagari. Umwe uramubona mu buvumo, undi umubone ku musozi w'ahandi nabwo polisi zaba yamufashe, undi umubone hirya ahantu hatandukanye. Gitwaza afite pipinieri y'abanyamasengesho bakomeye basenga kugira ngo amavuta ku itorero azamuke. Gitwaza afite pipinieri yivuga butumwa, y'abavuga butumwa agenda toza baba missionnaire cyangwa se abana batoya bakizamuka. Ibyo ngibyo ADEPR ntigeze biteganya. Ntago batoza abavuga butumwa babo, ntago babatoza, umuntu yirwanaho. Ubu se ninde wanyigishije kubwiriza? Ubu se ninde wanyigishije ukuntu uzangiye? Ubu se ninde wamuguye nganyere ku kuntu bigomba kugenda? Ngiye ubwanjye nisabiye muri ADEPR, nasabye umuntu umushumba runaka, ntago muvuze izina, ngambere pare antoze mu buryo bw'umwuka, nyigisha ino nzira y'agakiza, andere aranga. Sinavuga amagambo yambwiye kuko naba atari meza. Ubu tuvugana mfite pare ariko si umwa ADEPR, ndamufite papa wanjye wo mu mwuka, nawe ni intumwa, ari kuntoza kugira ngo nzabe iki intumwa, nzagere ku rwego. Njye ntabwo nzagera ngo mubwiye ngo ndi kurebera kuri Gitwaza, ntabwo nzagera ku rwego ngo Gitwaza ariho, ahubwo nzamurenga ngere ku rwego rurenze urwe. Ese ADEPR nibumva umuhamagaro ufite atari waho ntabwo bazaguhagarika, bakavuga ko urimo no kubasebya? Bamagarika se bazamagarika, bafite uburenganzira bwo guhagarika umuhamagaro wanjye. Reka guhagarika mu itorero se sinakubwiye ubwo ubasha bwo ntekeza ko bufite. Sinakubwiye ko itorero ari nka restaurant se. Iyo restaurant ikugaburira ibiryo bidashaka cyangwa se bibi utishimiye, urahindura ukajya mu yindi restaurant. Ubwo se ugumva ari ikibazo? Ubundi ntago wahagarika umuntu Imana itahagaritse. Kandi mbere yo guhagarika umuntu iyo uri mu mwuka wari ukwiyoboye, ahita akubwira ko uwo muntu adakorwaho. Ubundi hari umuntu ushobora kujya no mu bapfumu ukajya kumurogesha, umupfumu akakubwira ati umuntu ntagarogeka. Reka bakaroga bikanga. Kubera iki birimo biranga? Bari kujya kuroga bakabona amaraso ya Yesu atwikire wa muntu, bakabura ahantu bahera. Niko rero iyo umuntu ari mu mwuka, ubura hari ikintu bajya bavuga ibintu cyitwa imivumo na za karande. Hari abantu bose imivumo ntago bafata, warubizi. Nanjye Imana yamaye Imana yo kuvuma. Umuntu navuma arahita avumika, n'umuntu nahesha umugisha ahita awubona. Imana yarabimaye. Nubwo nabivuga nyine, nkabivuga msa nkaho nikinira, bihita biba.
mfite experience y'ibintu byinshi byagiye biba nkabikora nanakina ngo ndebe ko Imana ikora nkabona birakunze ariko nkavuga ntabwo nzongera kubikora kubera ko ntago ari byiza twahamagara guhesha umugisha abantu abana b'Imana rero ntago bavumika ngo bikunde urabavuma bikanga kubera iki byanga umwana w'Imana ntago avuma undi bundi ubu ni nko kujya kurega muri umuntu yakomerera kuri papa wawe yamutwara ikisere gufata akanyavu uramuvuma bikanga umwana w'Imana barinzwe n'amaraso Yesu ariko abapagana urabavuma bikakunda cyane abatemera Imana batizera Imana batari ikimenyetso cy'amaraso Yesu Kristo nibo bavumika nibo bagira gute ibyo bigenda byanga